nari mfite inkweto nafite inkweto umuntu yamaye w'igihugu ngo ari muri Zambia Imana imumugisha ari muri Zambia Imana yindi amateka baye inkweto ariko inkweto yima n'ubundi hasi n'ubundi itameze neza ngiye njya gushima ahantu nagiye kubwiriza abantu miye mpageze barahimbaza mu guhimbaza no zabatsinda barahimbaza nanjye mukarafata numva nanjye ndashaka guhimbaza mu guhimbaza kandi nangiye kwigisha ijambo ry'Imana mpimbaje inkweto iracika icitse afite bati umusaza umushakira kabaho yicareho ahantu hafi y'inzu neza kugira ngo yegame neza yegame kunzu uko ni musaza mu ntezo hagati ari kuruta hasi kwera ukusaza noneho umuhanuzi arafata ashyira mu mugongo aramanurira uko amanurira kandi nge nashonje mfite inzara none uko amanu agiranze gucya nze uko no muzungira afata ashize hasi muzungira afata kubera inzara mutwe none birivangavanga kubera inzara munda harande kubera inzara mu mutwe naho birivangavanze mbane kusa imbere y'iteraniro kubera inzara rero shavuga ikintu kimwe bamubuzima bwa nkunda abantu beke mabwire umuntu ushonje namwubaha biwe ngo ndashonje mfite ubushozi ndatanga kubera impamvu naho inzara yanyishe nayize uyo umuntu yambaye busa mu bushozi bwanjye mfite ndabatumva nawe ugenda wambara kubera iki naciye mu ubuzima bwose bwo kwambara ubusa dutaramana n'Imana haleluya tugiye kwija muri Mutarama utabana n'iki n'Imana ngo nukuri Imana warahabaye waraturinze Imana ishimwe haleluya nzanyisha mbivuga ngo Imana yahabaye muri uyu mwaka Imana yarahabaye kandi uvuga ngo nuri ya mwaka tugiye kwinjiramo haleluya Imana igiye kwera Imana haleluya Imana ishimwe cyane twinjira muri Kamena haleluya hari iby'Imana menaguye ku buzima bwacu byari kutuzengereza bikamena imitwe yacu tukamera nabi ariko Imana bimenagura tubabazima Imana ishimwe tuve muri Kamena twinjira muri Nyakanga Imana bikanga Imana yabikangaye biva mu nzira Imana bikanga kubera imbaga zayo haleluya Imana ishimwe cyane tuva muri Nyakanga twinjira muri Kanama hari biri Imana yunamishije ku buzima bwa irabyunamisha ku buzima bwacu Imana irahaba birunama Irembo ryera TV Irembo ryera TV Reka tubasuhuze inshuti bakunze b'Irembo ryera TV tubifuriza umugisha w'Imana aho muherereye hose no kuvuga bari muri Kigali abari mu ntara mwese ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo rero abadukurikira hano ku Irembo ryera n'abantu bakurikira ibiganiro bikomeye ndetse kandi byiza turi kubategurira ibintu byiza cyane kuko tugiye gufata imirongo ihamye ndetse imeze neza kugira ngo abantu bakurikira ibiganiro byacu ndetse babyumve babikuremo inyigisho nk'uko intego zacu ziri Irembo ryera ubuzima bwuzuye hanyuma kuri mikoroni Cyprien Hakizimana nk'uko musanzwe munzi ariko ntabwo ndi jyenyine ndi kumwe n'umushyitsi cyangwa se n'umusangwa mamaza kumumenyera ku Irembo ryera TV kandi nabonye yarakunzwe n'abantu benshi ni wa mugabo ufite ubuhamya yagarutse yambaye neza arakeye afite fresheri yabanje kuba umusaza ariko ubu ngubu ni umusore rwose yabaye ya ibogari Diamond yarapfuye rwose Imana yakoze imirimo ikomeye ngira ngo ejo bundi mwarabonye inkuru ye twashyizeho avuga ukuntu ubukwe bwe bwari bupfuye abo mu muryango bari babukubise ishoka ariko Imana iramushyigikira so gusa rero noneho aje ari mushyashya ndagira ngo tumwakire hanyuma akomeze na gahunda tunibutse inshuti zacu zidukurikira gukora subscribe cyangwa se no gukora comment sinkikunda kubivuga cyane kubera ko nasanze mwabihisemo kandi muzi icyo kugomba gukora kuko umunsi ku munsi tuba tubona uko mudukurikira ndagira ngo rero musengere ubundi ahita akomeza Mana ndagushimira kugira neza kwawe ngushimiye n'imbaraga nyinshi zikomeye kubw'uyu mushyitsi ndasabye ngo umwuka wawe wera mubeho imbaraga zawe zimuzeho mwuka wera agende kuri we unanize imbaraga z'umwijima wubaka ubuzima wubaka amavuta wubake gukomera mu izina ryera rya Yesu Kristo amen karibu Imana ishimwe cyane turabashubuje bakunzi b'Irembo ryera TV amazina nitwa Nzirorera Jean Dodier ndo umugabo mfite umudamu ndetse n'abana batatu turashimira Imana kadusoma ijambo ry'Imana ri muri Zaburi 124
Zaburi 24 avuze ngo indirimbo ya Dawidi y'amazamuka ya Uwiteka atari mu ruhande rwacu abariko abese bavuga none ya Uwiteka atari mu ruhande rwacu ubwana abantu badahugukiraga baba batumwise tubunguri tukiri bazima ubwo umujinya wacu kuri twe amazi abaratwengeye rwose isuri ibaratenye ku ngingo bwacu amazi yindurije abaratenye ku ngingo bwacu Uwiteka himbazwe tadutanze kumigwa amenyo yawo ubugingo bwacu bukize nkuko inyoni iva mu kigwe cy'abagoyi ikigwe kiracitse natwe tuvamo turakira gutaga kwacu kubonerwa mu izina ry'Uwiteka waremye ijuru n'isi amen. Tuyogana ku ijambo ry'Imana rero kano kanya ndetse ho gato n'ubuhamya butoya kuko twabutamukije ku irembo ryera ariko nifuza ko tunaganira ku ijambo ry'Imana. Turashima Imana ko yahabaye nije vuga ngo Imana no yahabaye muri uyu mwaka 2021 Imana yarahabaye. Turashima ko Imana yahabaye rero mu ruhande rwacu yarahabaye abakozi b'Imana batandukanye bahanuza abapasi abashumba bishop abarevera abapotre abakristo abantu bose Imana yarahabaye. Rero turashimira Imana ko Imana yahabaye. Rero tugakoresha ngo Imana yo yahabaye ubu tuze gusenga Imana kandi ko hari iki Imana ishaka gukora mu ijambo ry'Imana tujye kuganiraho kuko ijambo ry'Imana rirarema ijambo ry'Imana umuti ijambo ry'Imana rirabohora ijambo ry'Imana n'inkota icyamo gyombi vango ijambo ndibuka ko njya gukizwa ngewe ni ijambo nagiye gusenga ahantu angiye ko barukore bahanura mpageze rero mbapinga kumva ati rwose uko barahanura kuko wapi ngezeyo basoma ijambo ry'Imana ryonyine ngira nakozwe n'isoni uko nagezeyo nanigo banahanuye ntago banahanuye newe ngo banamanure reka da ahubwo basomye ijambo amanga mutima azi ko ari bumanurire bakandondora ariko siko byageze ahubwo basomye ijambo mwisha asoma ijambo ariyigisha ijambo rafata ashishiduka nagize imbere nafukamye nazame ibiganza nuko byafashe nyine mbandakishijwe abana hari uburyo Imana bahamagaramo ariko njyafashe Imana mpamagaye ngiye kwirebera uko nandi umuderanje nanga barukore nanga umunesi wambaye agatambaro numva wambaye itamwese yaba mu gaturika agatambaro numvaga mwanze nanga abakozi nanga abahanuzi numva ko ngiye mu buzima nazakora Imana numva ko mu buzima reka da ndetse ijya kumamagaye ngo mva Mana ngiye sinzi kuvuga yamamagaye meze nka Mose ndidimbanga ntazi kuvuga ngo mva Mana sinshaka gukorera ahubwo hari abandi bazi kuvuga b'intyozo bazi kuvuga neza ariko Imana ishimwe haleluya Imana yavuze ngo uzankwera uko yeye kose nuko nyine urayikorera Noko manzamanura ngo amabibiriya ngo nibira sinyishaka ndarabya nari mu cyuba cy'amasira ahantu amabibiriya mandeka sishaka bibiriya abakozi bamara babaye mu buzima bwo simishaka ngenza umwenjenyeri nzamuntu ukomeye ariko simishaka none atamwe ngo ibibiriya nizagutumva nibishoboka na wapi nshagwanga n'umuhanuzi anguse eshatu nziza cyane numva mese nk'icyuma nk'ikimo cya beto bakemabwe Imana yagufashe yagutwanyije nuko bimeze nyine iyo yagutwanyije amazamwe ngo twanye nibiri amwe ngo icyambere ari ukunkwera ukazabaho nabi ukakwisha mu ishuri ryanjye ariko nyuma yaho nkazakugira neza nkazagutaba nkazaguha ubugingo icyakabiri aho gutankwera ukazafurimbwa ndetse ukaza enjenyeri ariko ukazapfa winyarira warishwe na sida hitamo ibintu bibiri ndabangumva rero rwose ndeba ngo musemo kuza kwera Imana ka mu bugingo ndabyemenye urugo ni ngo kandi kindi ngize mu ishuri yitwa ikibazo ugiye kuba ikibazo ugere kuzaba ikiba numva ko ari ibintu Imana mbwishuye ngo nishuri sanzwe yo kwiga za kaminuza mbese ibintu byiza cyane kuko niga secondaire ngeze magatabati bagiye kwiga amashuri yarangize ariko ishuri ry'Imana ari ishuri ry'Imana nyine ishyamba ishuri ryawe rero Imana iraconga mbikibaho ubundi kibaho abantu bakorika amazina menshi haleluya Imana niyo yahabaye Imana ishimwe iri kibaho abantu bakorika amazina menshi anje niswe amazina 16 nitwe kizibaho nitwa bikanzu nitwa ruzingo nitwa zingo nitwa umurwe wa sida nitwa umudayimoni bite ibyo ni buhamya burebere cyane nanjye ubwizana bati umudayimoni batokesha bite kunanganaga narumye nashaje bava ngo twatewe musenge cyane mashyabingize baransengera ariko nyine baza gusana umukozi w'Imana Imana yanyunya hano mu ntara nuko bimeze ariko Imana ishimwe yo Imana niyo yahabaye
ashobora tubwira ngo iyaba Uwiteka atari wari mu ruhande rwacu. Haleluya. Ubwo abantu baduhagurukiraga baba batumize bunguri tukiri bazima. Imana ishimwe cyane. Hari ibintu byagutumira bunguri ariko Imana ishimwe. Uyu munsi Imana irahabaye. Ntacyo twabaye, turi bazima. Turashima izina ry'Uwiteka. Imana ishimwe cyane. Baba tubize bunguri tukiri bundi bunguri ubundi bugari bwiza basonze neza n'isosi nziza bitegwa n'isosi nziza ubwo muge ngo ubibumize bunguri bitabwijyana wibukanya kanja ariko watetse ibishimbo ugakata ubukari biragorana nyine ntago mirabungura ngahekenya bikumva bakanya kanja ariko bunguri n'icyaje ubugani n'isosi nziza bijyanye umirabunguri bikemera. Natwe rero abanzi bacu baba tubize bunguri tukiri bazima ariko Imana ishimwe. Haleluya. Nk'isuri ibaratembe ku bugingo bwacu ngamazi yinduje abaturengera rwose. Imana ishimwe. Nagufa rwaturengeye. Turashimane ko yahabaye muri Mutarama dutaramana n'Imana. Twinjira muri Gashyantare Imana irahaba. Twinjira muri Werurwe Imana irahaba. Tujya muri Mata Imana irahaba. Imana ishimwe cyane. Tuvamo twitwira muri Gicurasi hari ibintu byari kuducuramisa ariko Imana irahabaye. Tuba bazima kubera Imana. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Twinjira muri Kamena. Haleluya. Hari iby'Imana yamenaguye ku buzima bwacu byari kutuzengereza bikamena imitwe yacu tukamera nabi ariko Imana bimenagura tuba bazima. Imana ishimwe. Tuve muri Kamena twinjira muri Nyakanga. Imana bikanga. Imana bikangaye biva mu nzira. Imana bikangara kubera imbaraga zayo. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Tuva muri Nyakanga twinjira muri Kanama. Hari ibintu Imana yunamishije ku buzima bwa irabyunamisha ku buzima bwacu. Imana irahaba birunama kubera imbaraga z'Imana. Kwe turatama kubera Imana. Haleluya. Twinjira muri Nzeri Imana irahaba. Twinjira mu Kwakira. Hari ibintu twakire bigiye bitandukanye. Imana ishimwe. Tuva mu Kwakira. Haleluya. Twinjira mu Gushingo. Hari ibintu byakudushingura uyu munsi baba badushingwe ariko Imana irahaba. Imana ishimwe cyane. Umunsi natwe turiho ariko Imana irahaba. Tuvuga ko gushinga kwinjira mu Kuboza. Imana ishimwe. None turi mu Kuboza. Hari mbese uyu munsi niva zacu batware bajyanye babyarangiye ariko Imana ishimwe cyane ko hari Imana yavanye mu nzira turi mu Kuboza. Imana ishimwe. Tugiye kwinjira mu Mutarama dutaramana n'Imana. Haleluya. Tugiye kwinjira muri Mutarama utabana iki n'Imana ngo n'ukuri Imana warahabaye waraturinze Imana ishimwe. Haleluya. Nzanyisha mbivuga ngo Imana yahabaye muri uyu mwaka. Imana irahabaye kandi mvuga ngo nuriya mwaka tugiye kwinjiramo. Haleluya. Imana igiye kwaba ku bantu bayirindiye ku bantu bayisenze neza. Imana igiye kwaba. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Isuri Imana turengeye amazi yindurishe. Imana ishimwe. Hari n'amazi yindurishe hako turashimana karima ari umubyeyi mwiza. None ava ngo ari Uwiteka himbazwe. Haleluya. Uwiteka himbazwe utadutanze ku muhigo w'amenyo yabo. Imana ishimwe. Imana himbazwe itadutanze ku muhigo. Hari umuhigo w'amenyo yabo. Sema amina cyane. Hayiwe Imana ihabwe icyubahiro. Imana ishimwe ababyeyi. Imana ishimwe abagabo. Imana ishimwe abakobwa. Imana ishimwe babyeyi. Imana ihabwe icyubahiro. Abana batoya Imana ishimwe. Uwiteka himbazwe. Ndabanga Uwiteka himbazwe utadutanze ku muhigo w'amenyo yawo. Avanga ubugingo bwacu bukize nk'uko niva mu kigo cy'abagoyi. Avanga ikigo kiracitse. Imana ishimwe. Ikigoyi n'umutego batega inyoni ariko Imana ihabwe icyubahiro. Hari ibigo Imana aci ku buzima bwacu. Hari imitego Imana aci ku buzima bwacu. Ayiwe hari amagisida twaciye ariko Imana irahaba. Nta kintu twabaye. Imana ihabwe icyubahiro. Reka nkubwire uri kwa muganga urwaye Imana irahabaye. Icyo ni ikigo Imana aci. Imana ishimwe. Wa mubyeyi we ugiye kubyara Imana irahabaye. Havana umwana muzima. Imana ishimwe. Icyo ni ikigo Imana aci ku buzima bwawe. None munsi urashima Imana. Haleluya. Ngikigo kiracitse naga tuvamo turakira. Imana ishimwe. Twavemo turakira kubera Imana. Haleluya. Kuva mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka muri Mutarama ku itariki y'umunsi 14 ukwezi kwa 12 turashimira Imana. Sema amina cyane. Imana ikora turishimiye.
haleluya avanga gutabarwa kwacu kubonerwa mu izina ry'Uwiteka Imana bari ijuru n'isi bivuga ngo hari abandi bavana ubutabazi handi hantu bavana mu byaha ariko twege abana b'Imana Imana ishime cyane twege abarindira Imana abasenze Imana ibyacu biva mu gusenga ibyacu biva mu kubaha Imana Imana ishime bakababwire uyu mwaka Imana irahabaye ariko mbabwiye ngo tugiye kwijoka mushashya 2022 haleluya amakuru ari navuga ngo uriya mwaka hari utabazi abantu basenze Imana mubashimana bagiye gutabarwa sema amina cyane haje abi mu byinshi uvuga ngo turendaza vaza ikinza ingorana kwengora umuntu wese kwibyakoze Imana ishimwe nshaka mwisha bivuga iki shavuga ngo Imana uriya mwaka izanye ingorano ku bantu bayisenze ku bantu bayubashe izanye ingorano ariko no ku bantu basuzuguye Imana ye na hari ibihano bihari sema amina cyane turashima ko uyu mwaka 2021 nubwo umwaka ugoye ariko abantu basenze Imana bubasha Imana irabarengeje haleluya agenda shima ko kuva 2020 n'uyu mwaka 2021 umwaka wose imyaka ibishize Imana irahabaye nge none ubutabazi bw'Imana muri mwaka 2020 ni Imana yagurimbaga mu mwana waje mugire neza haleluya nyakwiga muri Kenya ndiga biremera haleluya nza certificate mpuzamahanga international birema kubera Imana uya mwaka binakumyuko byabikomeye ariko nyine wanye ibisubizo haleluya ni na Imana nabaye nabyibuha ubu nimo ndambese ndimo ndaba munini cyane kubera Imana abanzi ndakadodo narumye nashize mu butamatama yarahombanye ibiki byose ariko turashimira Imana haleluya kari Imana igira neza haleluya Imana ishime cyane uyu mwaka 2021 ni Imana nabaye ni Imana nabonye imbaga z'Imana uyu mwaka ntacyo nashinja Imana sema amina cyane kandi nawe bwawe nta kintu washiriki Imana nta kimana tago kuzima kuburi uri muzima kubugenda bikemera ni imbaga z'Imana hari benshi bari kwa muganga bakoze magesida hari benshi batameze neza ugiye shashika ujya haza kibagabaga kwa muganga basanga abantu bameze nabi ayo aho utaburi kane hari ahantu babaye cyane reka nkubwire ariko wowe bagera bikemera ariko wowe utamuke bikemera reka nkubwire ubuzima bwose waburimo ariko uhumeka sema amina cyane humura bavuga ngo mu gihe ufite amahirwe mu gihe ukiri muzima mu gihe ugihumeka umwuka w'abazima mubwira ngo nawe Imana kugeza Imana ishime cyane aniswe amazina menshi bakateka umutsima none kubwiza abantu bamwe mwivuga butumwa kugikuta ntufateho hano ko Imana natangaje bite ukunda nashaje n'amagipano z'abagore akunda shima ko uyu munsi Imana yambika amatisi ndashima ko uyu munsi Imana yambika nambe imyenda y'abagore umudamu yampaye amapantaro abishi ya forongo z'abagore nkazandi nzihinduranya ariko turashima Imana kari Imana igira neza none umunsi nawe ndambara imyenda ijyanye kubera imbaga z'Imana kubera Imana igira neza haleluya njyanuka ku munsi umwe inzara uraza gusangamo harimo abantu inzara anyishe turaza kuganira n'abantu ndunama meduka muzehe kandi nikavukiye mu Kigali ufite abantu akomeye ariko Imana yagushize mu ishuri nubwo wagira gute nyine uri mu ishuri ry'Imana niba kongeniza ba mu buzima nukira abantu ndanuka najya ahantu mwivuga utuba bakampunga vanga ubundi ngwaje ku cyanga bitewe n'ubuzima nabayemo nta sone nagiraga nabagara nanoza ariko wapi kwera ubuzima nabimagaze kwera umwenda umwe nagiraga ariko Imana irangwa ngo umwana nzakugira neza abantu bakamakato najya arose kibaka ngo muri cyo gisaza ubundi cyataye mutwe ko kunarashaje ariko Imana ishimwe uyu munsi ni Imana yarahabaye uyu munsi ndavuga Imana numvanya abandi bantu ndavuga Imana tuvuga Imana twabonye sema amina cyane ni byiza kuvuga Imana twumvanye ba Mose yavuze ariko natwe hari Imana twabonye nyirizina Imana tugira neza haleluya iyo niyo Imana tuvuga rero kugenda ugira musiranye kubwiza ahantu hamwe mbaze imisi ndi masenyesho mvuga ati n'ubundi nacyo ndubavane njya gusengera ahantu hamwe
Imana ngo ningi Nyabisindu n'ibindi byose ngize Nyabisindu ahari mu cyumba cy'amasengesho ndice bavate twakira muzehe bavate uyu musaza turamuzinwa hanga barafata banshira ku ntebe inyuma y'akabaye inyuma negamira inzu kuko nashaje ndabaga afite bati umusaza umushakira kabaho yicareho ahantu hafi y'inzu neza kugira ngo yegame neza yegame ku nzu kuko nimusaza mu ntezo hagati ari kuruta hasi kubera ukusaza noneho umuhanuzi arafata ashyira mu mugongo aramanurira uko amanurira kandi njye nashonje mfite inzara uko amanurira agira nze gucya nzibuka ngucyo no muzungira afata ashize hasi muzungira afata kubera inzara none birivangavanga kubera inzara mu nda harandiye kubera inzara mu mutwe naho birivangavanze mbane kusa imbere y'iteraniro kubera inzara rero ushavuga ikintu kimwe ba mu buzima bwa nkunda abantu reka mabwire umuntu ushonje namwubaha bimwe ngo ndashonje mfite ubushobozi ndatanga kubera impamvu naho inzara yaranyishe nayizi uyo mbaye umuntu yambaye busa mu bushobozi bwanjye mfite ndabati mva nawe ugenda wambara kubera iki naciye mu buzima bwose bwo kwambara ubusa ariko Imana ihindura amateka Yesu ashime cyane ndikishije bivuga ngo Imana niyo yahabaye. Haleluya. Imana niyo yahabaye. Subiza amaso inyuma urebe ahantu Imana yagukuye. Nta kimana atakoze ku buzima bwawe. Rero Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Tatavuze ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza. Dawidi arasenga. Haleluya. Zaburi 3 ngo unyereke. Haleluya. Ikimenyetso cy'ibyiza. Imana ishimwe cyane. Kugira ngo abanyanga bakire bamwana. Kuko wite kuntabara. Ukambara iki umubabaro. Imana ishimwe. Harimo abantu Imana igiye kubara umubabaro. Harimo abantu bababaye. Harimo abantu bihebye. Harimo abantu bafite amayira menshi. Reka babwire. Sema amina cyane. Ariko mbwijwe hari Imana ifata umuntu n'ishusho yaragiye. Ibintu byose byaragukura nari imeze. Ubungu we nakunyeka kera. Ubuzima bwa kera. Ubyo nari makaze nari imeze. Mpahita muzehe mfite imyaka 25. Wangu mfite imyaka 75 bitewe n'ubuzima. Ibaze ko imyaka 50 bakayongeraho. Atwa musaza turamuzi neza. Kwera ubuzima unakazemo ukaba ubuzima busimagazemo n'ubusubyo mbeze ni Imana inda amateka. Haleluya. Ni Imana inda amateka. Sema amina cyane. Uvuga ngo ubuzima bwose wabagazemo Imana buhindura. Sema amina cyane. Ubuzima bwose bw'ubukene Imana umunsi amateka yahinduka. Ubundi ahantu ukwiye kubaha batatu. Umuntu wa mbere ni umuntu wize amashuri ye. Ubwo kunyuba ko yarize afite agapapuro ka diplome kiwe akakibitse afite urupapuro rwiwe ahantu rwa mwamutse arata utagera ejo uyu munsi abari mu shomero uyu munsi mu shomero ariko ejo akabona akazi ramuzamwitondere amatike yahinduka isaha ku isaha. Kabiri umwana mutoya. Haleluya. Umwana mutoya ugenda guce kamakama umwana musi wamukubita wamutoteza ariko ejo akabashendera y'amashoro ejo ka ministry ejo ka mu rukomeye ukavuga mu ruhande kana mutoteza. Gaza turi umuntu witwa umunyamasezerano umunyamasengesho umuntu wasenze wavugaye n'Imana nza. Haleluya. Uri Imana itanyo cureka ngo va muri we bakadaya nza kugira neza nzagukomeza nzagumugisha nzogeza izina ryawe. Haleluya. Uzabumugisha uri ibintu bitatu unacyo bita hari cyo utafa mu byaha cyo utanza nzakugira neza aricyo bita ndabikoze ndagutabaye ndabishohoje ndabugaburiye ndakwambitse. Haleluya. Ibyo ni bitatu kuba ko mu buzima sema ku munyamasezerano ugomba kuva muri kuva mu byaha ukinjira muri nzabikora ukinjira muri ndabikoze. Mana ishimwe. Haleluya. Ijambo rikomeye cyane Imana yahabaye. Turasenga n'Imana ariko ushobora ngo Imana irahabaye bavuga ko buto cyane ariko Imana igira neza. Haleluya. Ngende abantu babwije ubutumwa bivanze n'andi mahanga kandi bananumiye ntibanamenye kazirura ibizira najyana banumiye banyiteguye batananze nahagera bitari ko umuntu yamoje n'undi nahaya batse umukozi umwigisha twatumiye ari he bakajya guhamagara telefone bakose wamugana umuntu twatumiye ari he bahamagara telefone mwanyitaba ati niwe musane wageze bagasanga muzehe ati se ko batwe kuri umusore uri muzehe koko byaba ari byo
ni njyewe kubera ubuzima ntakazeba bugoye nibakumenye kubera ariko Imana yema kubikugera nyine bikugeraho nyine kugira ngo nawe uzabe icyigisho nyine rero nutanga ubuhamya buzubake benshi nutanga ubuhamya buzakomeze benshi hajya abantu bazahinduka ngo buryo Imana yagutera tara ndashima kana sebeye ari Imana bari haleluya nasebeye cyane kinyana nasebeye bahita ngo uriya musaza yataye umutwe ariko Imana ishimwe naciye hanuka ku mashuri hariya mu Rugarama za Karuvusho hose baranze bafite amateka ariko ndashima Imana kari Imana gute ihindura amateka Imana ishimwe cyane haleluya cyangwa ngo abantu basuye mu nzu nandi inzu basubiyemo kabiri nibagenda nzabategeka kwishyura kandi amafaranga mbashye cyane ariko uyu munsi ndashima ko nicaye mu nsigaye ndyama ngasinzira nta mukisho stress haleluya ubu ufite ahantu mba hanjye muve ngo amina cyane ndyama ngasinzira nta musonga undiho musonga yavuyeho cyangwa ngo nubwo uri mu kodo nabaye mu nzu akoma uri imagiranire Imana barabana ushime kwiwo habaye Imana cyo ni cyangwa Imana nahabaye nabaye mu nzu udafite ishusho kurya no kunywa gusa yaho kujya gusenganye kubwiza ahantu maze mwatumva Imana kuva mu kirumi iranze beza ng'ikibiriti cyane ukiti wibereyemo uri mu kibiriti naga ari inzu ni kibiriti ndabanguva Mana nani bari kwiti rero fata umwami ye kugicana gishe ubwo beba mu piriave ndi mu kibiriti abafana yabuze imwe ngo nguvanyaho ndi mu kibiriti cy'inzu inzu idafite inzira yo gucamo maze kwinjira kwari kwitambika kugira ngo bese abantu banini nabwo ati muzansure nani muje kudasurwa ariko uyu munsi wansura bikemera ubanza ngusanga ukaba kwera Imana Yesu ashime cyane inzu yanyu kwinjiramo rero ntago habonaga hari ahantu atafite idirisha inzu idafite idirisha nta dirisha yagiraga inzu yanjye ntago ari pavumye nabagamo bese mani magambo ninjoro nyine nuko twacigabuje kandi muri Kigali ahantu ari umuriro ariko nyine banze kunshyira umuriro bitewe n'ubukene bitewe n'ishire magazemo ariko ngo Imana irahamva haleluya kuko ari Imana ibyiza ndashimye ko ari Imana ihindura amateka yuko ari Imana utayiryaja ukikora neza haleluya Imana iyo Imana imvanyemo mitanja ahantu heza ndashima ko uyu munsi Imana yagize neza haleluya nera Imana ihindura amateka kubera Imana ifite imbaraga Imana yahabaye haleluya komeke babwira Imana ihindura amateka kuvana mu nzu kabiri kose gusaba mu nzu kabiri ariko uyu munsi nashimira Imana ihindura amateka umunsi ushaka kubera amateka igindura amateka sema mina cyane rero Imana ishimwe bahemukiye Imana uko umunsi ujya kubwizana mwivuga butumwa nari mfite inkweto nafite inkweto umuntu yamaye w'igihugu ubu ari muri Zambia Imana imumugisha ari muri Zambia Imana yindura amateka baye inkweto ariko inkweto y'Imana n'ubundi hasi n'ubundi itameze neza ngiye njya gushima Imana ahantu nagiye kubwiriza abantu miye mpageze barahimbaza mu guhimbaza no zabatsinda barahimbaza nanjye mukarafata numva nanjye ndashaka guhimbaza mu guhimbaza kargo nangiye kwigisha ijambo ry'Imana mpimbaje inkweto iracika icitse icyo hasi kijya mu muryango ngiye mu kundi nuze kwigisha kandi inkweto cyo hasi cyavuyeho njya kwinyiga umudati rwose umudako nize inkweto rwose mbaro nize inkweto anize inkweto ndambere n'amasogisi ku masogisi yanjye erabaye icyondo bite nuko mu hasi yaratobotse ari ikibazo bese senga ari mu kwezi kwa kema ngumva Mana ivani nkasema Mana ivani kagwe nkashaka imvura mu kwa kane ngo ntiwe kandi ntago byashobora iki ivani igwa ntago ni uje gusenga kubera ko Mana we ubuzima baragora ni hatari najya gusenga ahantu imvura ntitawe nkagenda iva yagwe nkagera mu cyondo mbese amasusa agenda icyondo ako turashima uyu munsi yaho twamenye tuzatangira haleluya hayiwe mwijwe hari Imana irenge ni Imana habaye abenshi baranzi aho ngo tuzajye ziciciro baranzi abatukanye barayazi n'umusaza nani mu kiyovanga ndanyize masebe ntangiye kuyigisha ningo turacika ntacikiraho ariko Imana irataba turashima kare magira neza amen hari impamvu tuvuga ibi ngibi rero si ukwirata turata Yesu ukuri muri bitangazo turata Kristo ngo tuvanyeho ngaho tuvuga ngo n'abantu bari hasi n'abantu bari munsi yacu umuntu wihebye mubwira ngo na ahantu habi Imana tavana kandi sinana ahantu heza Imana tagize iki
umuntu wayo wayubashye. Ubaha Imana rero, wumvira Imana, usenga Imana, ukiranuke, ibindi byose Imana izabikora. Haleluya. Twe dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose ni iki? Ni inyongera. Imana niyo yahabaye. Dusoza rero cyangwa uyu uriya mwaka tugiye kwinjira 2022 tuve ngo amen. Imana abantu Imana ije kugira neza barahari. Uriya mwaka hari benshi, uyu mwaka nibonaga bari mu buzima bwo, ariko uriya mwaka hari ibintu bigiye guhinduka ku bantu bizeye Kristo, ku bantu basinze Kristo, ku bantu bumviye Imana. Hari ibintu bigiye guhinduka muri uriya mwaka. Mana ishime cyane. Ariko ushaka ngo n'abandi nabo hari n'abandi bazahanwa. Nuko imeze hari uguhemba no guhana. Kadusenga Imana kubw'ijambo ry'Imana. Vanga uriya mwaka Imana igikwama. Kandi nimisige ngo umwaka urangire. Sema amina cyane. Imana iraturinda. Muhumure, sema amina cyane. Mwaka turawusoza amahoro. Kwinjira mu ndi amahoro. Kadusenga Imana rero kubw'ijambo ry'Imana, ndetse n'abanye butoya mbagejeho unago ntanze uhamya ako mfite ijambo ngo Imana rahabaye nanga n'ubuhamya. Mana data wa twese uri mu ijuru, Mana ifite imbaraga, Mana no kwizerwa, Mana rubasha. Haleluya. Imana ivuga bikaba, yatika bigakomera. Rero amatwi kuko ari nta jambo uvango rihere, kandi ayiguha wizeye kuko ibyabw'Imana Imana bizasora. Mana data wa twese twakubashe rero kano kanya. Haleluya. Bavuga ngo Mana ne wahabaye, ne wawe mu ruhande rwacu, wawe mu ruhande rw'abishyeri, wawe mu ruhande rw'abagabo, amahanga rwose n'abakobwa, mu ruhande rw'abana bato. Rero Uwiteka nushimwe, Uwiteka nuhabwe cyo kuri Imana no kwiza. Batugiriye neza, twarakonye Mwami, uturengera Mwami. Nundi Kristo sengera nose kuri Mwami, bateze Mwami amatwi kino kiganiro. Nukuri Mwami, kandi ukiza abaryohere, bari bazagubwe neza. Haleluya. Kandi amateka azahinduke, ukiza abarwayi, hindura amateka. Abantu bose Mwami bihebye Mwami, nkuko nari imeze, narundamye Mwami, nanashaka ukuntu aho uyu munsi Mwami akamateka ni ku buzima bwawe. Abo bose Mwami uzabagire neza. Abantu haleluya bazatwa bazugirana n'ukuri Mwami, bazasuzwe Mwami byiringiro, bazimbaga zima. Nakoze Mwami rero tushe ko habaye kabuye ko haba mu mwaka cyo kwinjiramo, nagushiye kubikoze. Nakoze Yesu. Amen. Yesu amugisha. Yesu ashimwe cyane. Uzankinira ko twasasingana cyangwa se namujyana inama, kambaye nimero za telefone cyangwa se ashaka kumaza ese ibintu byakubayeho, azanansire wanjye mu gumeka amafoto mbanya afite hariya ndagendana. Wamaga kuri telefone 078 kabiri karindwi gatatu rimwe gatandatu 02 078 kabiri karindwi gatatu rimwe gatandatu 02. Iyo nimero kuri WhatsApp uzamvugishe, dusenga n'Imana. Nuko nyine hari n'ibyo Imana yakora ku buzima bwawe kubera Imana. Rero n'inama ndazigira abantu, n'inama nkunda kugira abantu inama bagiye no gushaka kuko nawe naciye ibintu bikomeye cyane, ariko mbona Imana itabara. Rero Imana ibamugisha, muzaduhamagare tuvugane. Yesu abamugisha makoze cyane.